Twifuza gukomeza kugubwa neza cyane, bakunzi ba Ragarazi Africa. Twizera ko muri hose mumeze neza cyane. Imana ikomeje kubarinda, Imana ikomeje kubaha byinshi mwifuje kugeraho muri uno mwaka, by'umwihariko ku ntego z'ubuzima buri financially ndetse n'ubugingo bwawe muri rusange. Ugomba gutunga amagara mazima kugira ngo igishoro cya mbere ni ubuzima. Ubwo rero twizera ko Imana ikomeje kubarinda kandi ikomeje kubaha amagara mazima, kandi n'abantu barwaye cyangwa se bakaba bafite ibibazo bitandukanye by'ubuzima, reka tubabwire ngo nimuhumure. Uyu mubiri burya ngo ubyara udahatse, niko umunyarwanda yavuze. Mujye mwihangana rero, uyu munsi uba umeze neza, ejo ukamera nabi, kandi uko muri siko mwahoze. Rero nta n'igihamya cy'uko uko muri ubu ngubu ariko muzahora. Mukomeze mwihangane, twizera ko ibintu bizagenda bicamo gake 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 gakeya, Imana ikabafasha kugera ku ntego zanyu muri rusange. Uyu munsi ndagira ngo kuri Ragarazi Africa, ngira ngo murabizi ko tuganira byinshi, ariko nashaka ko twiganira ku ikipe ya Real Madrid. Nyuma yo gusinyisha Kylian Mbappe, ifite n'izindi ntwaro ebyiri ishaka. Izo ntwaro ebyiri yitwa Alphonso Davies ndetse na Yoro Garcia. Abo bakinnyi nibo dushaka kuganiraho ngo tubabwire mbese abo bakinnyi baraza kugira bate, baraza gukora iki muri rusange. Icyo kintu nicyo tuje kubabwira muri rusange. Wowe guma hano kuri Ragarazi Africa, twanarize aba bakinnyi babiri ikipe ya Real Madrid ishaka, ubundi nze twiryohere tuganire byinshi bigezweho kuri Real Madrid. Reka duhere kuri Leny Yoro. Leny Yoro ni umukinnyi ukina mu ikipe ya Lille. Uyu mukinnyi akaba afite imyaka 18. Muribaza muti Leny Yoro araza gukora iki muri Real Madrid? Ngira ngo mu minsi yashize Nacho, kapiteni w'ikipe ya Real Madrid, yasezeye abafana ba Real Madrid, arababwira ati: "Mwarakoze kubana nanjye, mwarakoze kudusapotinga, mwarakoze kutuba inyuma." Ati: "Hala Madrid." Ati: "Mwarakoze cyane, none ngewe ndabasezeyeho, nimukomeze mube inyuma ekipe, ariko ngewe ntabwo tuzakomezanya, by'umwihariko muri uno mwaka." Ubwo rero kapiteni amaze gusezera Nacho, bavuga ko ashobora kuba yerekeje muri Arabia Saudite, biza gutuma Real Madrid itekereza ati: "Mbese ni uwuhe mukinnyi waza agakora mu ngata, cyangwa se akaza akaba yasimbura Nacho kandi akabikora neza?" Bituma batekereza ku mutipe witwa Leny Yoro, umwana w'Umufaransa uturuka ukina mu ikipe ya Lille. Amakuru rero akaba ari kuvuga ko 80% Leny Yoro ashobora kwerekeza muri Real Madrid, akaza agakorera mu ngata cyangwa se akaza gusimbura umukinnyi witwa Nacho Fernandez wamaze gusezera muri Real Madrid ko batazakomezanya muri uno mwaka, cyane ko ku mwanya we nta wundi mukinnyi wari uhari. Undi mukinnyi wa kabiri yitwa La Grace Africa is a search for channel. La Grace Africa, this light channel. La Grace Africa. Alphonso Davies, ni Umunyakanada, ubu yakinaga mu ikipe ya Bayern Munich. Amakuru nayo ari kumwerekeza muri Real Madrid. Icyo nshaka ko tuganira rero ni iki aje gukora muri Real Madrid. Ndagira ngo nkubwire ko muri Real Madrid hari abakinnyi babiri bakina ku mwanya w'inyuma ariko ku ruhande rw'iburyo, ariko bapima umusaruro wabo ukaba warabaye nkene. Bikaba bivuga ko Alphonso Davies azaza akabasimbura, akaba ataje kubasimbura ahubwo ari uko umwe muri bo agomba gusohoka. Uwa mbere yitwa Fran Garcia. Fran Garcia, abakinnyi ndetse n'abatoza, by'umwihariko staff technique y'ikipe ya Real Madrid, iricara ikareba imikinire ya Fran Garcia, ikavuga iti: "Uyu mukinnyi rwose, uyu mukinnyi ntago abereye ikipe nka Real Madrid." Ndetse si uko ari umukinnyi mubi, ahubwo ntabwo uruhande rwe cyangwa se Umusaruro bamuteganyamo muri Real Madrid ntabwo ari kuwutanga neza, bikaba bivuga ko bibaye byiza babona umukinnyi waza akamusimbura, agakora mu mwanya we neza, cyangwa se akaba yakora ibyo Fran Garcia yimye Real Madrid. Undi mukinnyi wa kabiri bakina ku mwanya umwe ariko babuze umusaruro, babuzemo umusaruro, yitwa Ferland Mendy. Mendy nawe baramushakashatse, bagashakisha imikinire ye, si uko akina nabi, ahubwo bareba umusaruro bamuteganyamo, bakavuga ngo mbese kugira ngo Real Madrid itsinde cyangwa se kugira ngo umupira ugende, byanze bikunze hari abantu biba byaturutseho, kugira ngo ikipe itsindwe hari abantu biba byaturutseho byanze bikunze. Ubwo rero barareba Fran Garcia na Mendy bakavuga bati rwose ntabwo muri ku rwego rwacu. Ibyo bintu nibyo byatumye Real Madrid yinjira mu ikipe ya Bayern Munich, irababwira iti niba bishoboka mukaba mwumva byakunda nimuduhe Alphonso Davies. Amakuru ataramenyekana ni uko ngo amafaranga bari kunegosiyaho ntago azwi neza, ntago biramenyekana, ariko bivuga ko ari hagati ya 80 miliyoni ndetse na 120 miliyoni z'amayero. Amakuru nageraho, naramuka atangajwe, ingano y'amafaranga azajya ahembwa ndetse na prime de match azajya ahabwa ndetse n'ibijyanye n'ikijyanye n'amafaranga cyose kuri Alphonso Davies, akaba yinjiye muri Real Madrid, n'ubundi nta handi ho kubyumvira, nta yindi notification muzabona, nta handi muzabikura, ni hano kuri Ragaraze Africa. Akaba ariyo mpamvu njya mbwira abantu nti niba wumvise inkuru yacu kuko ikakuryohera cyangwa se ukumva irimo wenda ubwenge runaka, icyiza ni ugukora subscribe kugira ngo n'izindi nkuru zizajya zikorwa hano kuri Ragaraze Africa mujye muzumva cyangwa se muzikurikiye muri rusange, kuko ntabwo dutanga ay'imikino gusa, ahubwo na politike. Niba ari n'ubwa mbere ukurikiye Ragaraze Africa, jyaho urebe byinshi tugenda tubaganirizaho, imyidagaduro ni byinshi cyane Ragaraze Africa ibibateganyiriza. Akaba ariyo mpamvu mbabwira mukore like, comment, subscribe ndetse n'amashares ku nshuti zawe kugira ngo bamenye ni ibiki biba bigezweho, by'umwihariko kuri ino si nzima. Ese muri politike hagezweho iki? Ese muri entertainment hagezweho iki? Ese muri siporo hagezweho n'iki? Ikintu cyari kitubesheje ahangaha ni ukuganira kuri Alphonso Davies ndetse na Leny Yoro bateganya kwinjira muri Real Madrid, ndetse n'icyo bazaza baje gukosora muri Real Madrid, cyane ko amakuru avuga ko aturuka ku kinyamakuru cyitwa Yahoo Sports, ni ikinyamakuru cyitwa Yahoo Sports nicyo twakotinze, amakuru avuga ko uyu mukinnyi, abakinnyi nuko bageze muri Real Madrid, Real Madrid nta bandi bakinnyi iteganya kugura muri uno mwaka, kuko ngo nyuma yo kugura Kylian Mbappe, abakinnyi bamara kuba bagezemo ubwo nabo kuramforosa n'ubundi abari barimo, kuko bo urumva n'ubundi Ferland Mendy arahari na Fran Garcia bo barahari. Ubwo uwaba ugiye cyane ni naco waba uje gusimburwa n'uyu mwana witwa Leny Yoro w'imyaka 18, umwana w'Umufaransa. Avuga ati njyewe ubwo Real Madrid recruitment zaba zirangiye muri uno mwaka, ubwo ibindi byazongera gukurikirwaho cyangwa se bazongera kureba bati mbese turakinisha abahe bakinnyi cyangwa se turarokirita abahe umwaka utaha, nibwo Real Madrid yazongera kugaruka ku isoko ije kureba ngo ibyagenze nabi muri uno mwaka tubikosore, tubikosoza abahe bakinnyi bitume irokirita. Ibyo ngibyo rero niyo makuru agezweho. Amakuru akaba avuga ko hagati ya Mendy ndetse na Garcia, haramutse uyu mwana, uyu mutipe witwa Alphonso Davies aramutse ageze muri Real Madrid, byanze bikunze hagati ya Mendy na Fran Garcia harimo umwe wasohoka, kuko nta kuntu abakinnyi batatu bakina ku mwanya cyangwa se bawuhataniraho, ahubwo hazavamo umwe usohoka mu ikipe ya Real Madrid, nibura basigarana abakinnyi babiri bahatanira umwanya umwe, umwe ajya asimburwa, umwe avunika cyangwa se agira ikibazo runaka, yarwara, yagira n'izindi mpamvu runaka, akaba yabasha gusimburwa, maze ibintu bikagenda neza muri rusange. So rero nibyo byari bigezeho muri Real Madrid. Abafana ba Real Madrid bamenye ko ikipe yabo ishaka abandi bakinnyi bagera kuri babiri, aribo Leny Yoro, ari we twarimo tububwira, Umufaransa ufite imyaka 18 ukina mu ikipe ya Lille, ndetse n'Umunyakanada witwa Alphonso Davies ukina muri Bayern Munich. Tubashimire ko mwakurikiye La Grace Africa. Ibyo tubifuriza ni amahoro gusa, guhirwa ndetse no guhaha mukaronka. Mukomeze kugubwa neza cyane, turabakunda cyane. La Grace Africa. Is a beautiful channel, La Grace Africa. This light channel, La Grace Africa.